usanga mu miryango migari myinshi dufite yo mu Rwanda unayisanga n'u Burundi usanga yabenengwe abenengwe n'abanyakarama gakondo yabo nihuye mu majyepfo usanga y'abahondo gakondo yabo ni mu Bugesera usanga y'abahinda gakondo yabo ni Karagwe usanga y'abagesera gakondo yabo ni muri Ngoma na za Kirehe usanga y'abega gakondo yabo ni muri za Kibari usanga y'abasinga gakondo yabo ni muri za Rutsiro na Ngororero usanga y'ababanda gakondo yabo ni hano muri Kamonyi, Muhanga na Nyanza. Umva rero yuko imiryango migari myinshi y'abanyarwanda iboneka mu Burundi. Ni nayo mpamvu usanga igisekuruza cy'umurundi gishobora kuba gifite nk'ibisekuruza nka 11 biri i Burundi, ibindi 12 ukabisanga inaha mu Rwanda. Niyo miterere y'uburyo Burundi bwatuwe ari amashyamba, abaturage bakava hano mu Rwanda mu miryango migari babumbiyemo ariho bororokeye, bakagenda bakayatutira bakayatura bagahangamo gakondo z'ibihugu bituwe. Iyo nicyo gice cya mbere cy'isano y'abarundi n'abanyarwanda. Karemera ahita yifatira inzira arahunga, afata umuryango we n'abantu be bose barahunga. Bageze ku Kanyaru akoze inkoni yari afite mu ntoki mu Kanyaru ayikojeje mu mazi arayizamura avuga ngo nijaburiye Burundi Rwanda. Nuko avuze ngo nijaburiye Burundi Rwanda aragera abageze za Ngozi na Kayanza mu Burundi, ubwo ni mu gice cy'amajyepfo y'u Rwanda. Asanga hari indagu zimaze iminsi zivuga yuko hari umwami uzima icyo gihugu kandi azaba ari umwami uzaba wishe intare akayitsinda mu isenga yayo. Noneho Karemera aragenda afata abagabo b'inkorokoro bari bajyanye, baragenda bafata intare barayica, bamaze kuyica ayicara hejuru. Abaturage baraza baramushagara bati wa mwami wahanuwe, wa mwami indagu zereye n'uyu nguyu, dore yishe intare. Bahita bamwimika bamugira umwami, agatsinda bamwita Ntare Karemera. Uwo nguwo aba umwami wa mbere w'u Burundi. Hello you guys, reka nizere ko mumeze neza nkuko bisanzwe iteka dusanzwe tubagezaho cyangwa dusanzwe tubana namwe aho muri hose mu biganiro bitandukanye cyangwa kuri content nyinshi zitandukanye. Rero tumaze imisi tubazanira abantu batandukanye bakatugezaho ibintu bitandukanye cyangwa batubwira ibintu bitandukanye. Uyu munsi rero twakomeje n'umugabo ubushize twari turi kumwe watubwiraga u Rwanda na Kongo aho bihurira cyangwa isano bifitanye kugira ngo abanyarwanda be barisanze muri Kongo. Mbaza ngo uyu munsi dufite Rwanda Burundi se badufitiye iki? Reka rero duhamagare Mr Jean Dodier agire icyo atubwiraho kuri Rwanda Burundi. Reka nizere yuko mumeze neza. Amahoro rwose. Okay. Twitwungiye ubushize twagiranye ikiganiro ku bintu bijyanye n'aya mateka y'akarere kacu. Uri umuntu ubisobanukiwe, uri umuntu ubizi cyane. Twari twarebye ko twazajya twifashisha mu biganiro byacu bya buri munsi. Uyu munsi tukaba twongeye tukagaruka. Ubushize twavuze kuri Kongo n'u Rwanda. Uyu munsi tukaba twifuje yuko watuganiriza ku bijyanye n'u Burundi. Umwanya n'uwawe. Urakoze cyane. Amateka y'u Rwanda n'u Burundi sinzi niba munyumva neza. Yego ndakumva neza cyane. Wowe uranyumva? Ndakumva. Okay. Amateka y'u Burundi n'u Rwanda ni amateka akubiyemo ubuvandimwe bw'akadasohoka. Yego. Mbere yuko tugira ibindi tuvuga, reka tubanze turebe ituro ry'u Burundi. Burundi ni igihugu cyatangiye guturwa ahasaga mu 1300. Yego. Uratubabarira byari byacitse byari byavuyeho kubera tuba dukoresha connection zitandukanye. Byari byavuyeho. Yego. Wadukomereza. Banyumva noneho? Yego ndakumva neza cyane. Nuko rero urumva ko
abaturage bose batuye muri ibyo bice by'u Burundi bamwe bavuye mu Rwanda bamanukiye ku gice cya Huye na Gisagara, abandi bamanukira mu gace ka Rusizi, abandi bamanukira za Bugesera, abandi bamanukira hariya za Ngoma na za Kirehe, abandi bamanukira mu gice cy'Urundi bw'Urasirazuba bavuye mu gihugu cya Tanzania. None se niyo mpamvu ubona iteka ryose naguciye mu ijambo umbabarire ndagenda nkubazamo abo bari abanyarwanda cyangwa uburundi bwari igihugu ubwacyo, kubera yuko ndaza no kukubaza ahantu kugira ngo tuze twisanga tuvuga ururimi rumwe biva hehe cyangwa donc uradusobanurira. Mbere na mbere ntabwo ari Uburundi bwonyine, ibihugu byose byagiye biturwa ari amashyamba. Yego. Iyo nkubwiye ngo nibo bahatuye bwa mbere, ngo baragiye basanga amashyamba ya kimeza ahari, baratura baratutira barayatsura, bahangamo gakondo z'igihugu zituwe. Yego. Nuko ngo abantu bose baremye Burundi nk'igihugu bavuye inaha mu Rwanda, 80% niho baturuka, ikindi gice gitoya kikava muri Tanzania. Yego. Naho ngaho. Okay. Numva ari ubwo buryo. Ni nayo mpamvu usanga mu miryango migari myinshi dufite yo mu Rwanda, unayisanga n'u Burundi. Usanga y'Abenengwe, Abenengwe n'Abanyakarama gakondo yabo nihuye mu majyepfo, usanga y'Abahondogo gakondo yabo ni mu Bugesera, usanga y'Abahinda gakondo yabo ni Karagwe, usanga y'Abagesera gakondo yabo ni muri Ngoma na za Kirehe, usanga y'Abega gakondo yabo ni muri za Kibari, usanga y'Abasinga gakondo yabo ni muri za Rutsiro na Ngororero, usanga y'Ababanda gakondo yabo ni hano muri Kamonyi, Muhanga na Nyanza. Umva rero yuko imiryango migari myinshi y'Abanyarwanda iboneka mu Burundi. Yego. Ni nayo mpamvu usanga igisekuruza cy'Umurundi gishobora kuba gifite nk'ibisekuruza nka 11 biri Burundi, ibindi 12 ukabisanga inaha mu Rwanda. Yego. Niyo miterere y'uburyo Burundi bwatuwe ari amashyamba, abaturage bakava hano mu Rwanda mu miryango migari babumbiyemo ariho bororokeye, bakagenda bakayatutira bakayatura bagahangamo gakondo z'ibihugu bituwe. Yego. Iyo nicyo gice cya mbere cy'isano y'Abarundi n'Abanyarwanda. Yego, ndakumva neza cyane. Noneho igice cya kabiri rero ahasaga mu 1510 nibwo Uburundi bwahanzwe nk'igihugu cyitwa Urundi Rwanda. Urundi Rwanda. Naguciye mu ijambo wenda ndakunganiraho gatoya, nanjye mbyiruka nabyirutse nyogokuru wanjye ambwira ngo i Burundi ni Urundi Rwanda. None ukibaza aho bituruka? None nibazaga ahantu bituruka bye byaranyobeye. Reka mbigutekerereze rero. Yego, umwanya n'uwawe rwose. Mu 1510 ubwo Ruganzu Ndori yarabundutse avuye Karagwe aje kubundura igihugu, yaraje asanga hari abantu bihaye igihugu cy'u Rwanda barakigize akarima kabo. Harimo witwaga Nkoma ya Nkondogoro wari utuye mu Marangara, uni muri Muhanga. Yego. Hari uwitwaga Rubingo wari utuye mu Buriza, uni kuri Jari. Yego. Hakaba n'uwitwaga Bitibitsi wari utuye Budaha n'Ubwishaza, uni muri Karongi. Noneho hakaba n'uwitwaga Karemera wari utuye hariya mu murenge wa Mwendo mu karere ka Ruhango. Bose bari barigometse bavuga yuko Ruganzu Ndori atazima icyo gihugu. Yego. Noneho uwitwa Rubingo abaramwivuganye, ubwo Buriza bugarura ku Rwanda. Uwitwa Nkoma ya Nkondogoro abaramwivuganye, Nduga yigarura ku Rwanda. Nuko rero uwitwa Karemera Kasinzi we yavugaga yuko Ruganzu Ndori yibye ingoma y'u Rwanda ko ari umunyamahanga, bitewe nuko yari amaze imyaka myinshi yibera mu mahanga. Ntabwo Abanyarwanda bamwizeraga yuko ari umuragwa w'ingoma y'u Rwanda. Noneho rero Karemera aza kumenya yuko Ruganzu Ndori agiye kumutera akamurimbura kuko atemeraga ubwami bwe. Yego. Nuko Karemera ahita yifatira inzira arahunga. Afata umuryango we n'abantu be bose barahunga. Bageze ku Kanyaru akoze inkoni yari afite mu ntoki mu Kanyaru, ayikojeje mu mazi, arayizamura avuga ngo nijaburiye Urundi Rwanda. Yego. Nuko avuze ngo nijaburiye Urundi
Rwanda aragera abageze za Ngozi na Kayanza mu Burundi, ubwo ni mu gice cy'amajyepfo y'u Rwanda, asanga hari indagu zimaze iminsi zivuga yuko hari umwami uzima icyo gihugu kandi azaba ari umwami uzaba wishe intare akayitsinda mu isenga yayo. Yego. Noneho Karemera aragenda afata abagabo b'inkorokoro bari bajyanye, baragenda bafata intare barayica, bamaze kuyica ayicara hejuru. Abaturage baraza baramushagara bati wa mwami wahanuwe, wa mwami indagu zereye n'uyu nguyu, dore yishe intare. Bahita bamwimika bamugira umwami, agatsinda bamwita Ntare Karemera. Ntare Karemera uwo nguwo aba umwami wa mbere w'u Burundi. Ubwo ariko urumva niwe wishe izina akita urundi Rwanda, kuko n'undi Karemera n'uwo mu nzu y'abene Nyamuhanzi b'Abanyiginya, nuko ngo n'undi Karemera yari umunyiginya. Aragenda igihugu akita urundi Rwanda mu rwego rwo kugaragaza yuko ari irindi shami u Rwanda rubonye, kuko nawe yahanze u Burundi avuye inaha mu Rwanda. Yego. Kuva icyo gihe cyose rero Uburundi kugera ku ndundo y'ingoma y'u Burundi, abarundi bategetswe n'abami 17 kandi bose uko ari 17 bose bakomoka kuri Karemera. Yego. Bishaka kuvuga ngo rero ubwo ni uburyo bwa kabiri bugaragaza ko abarundi ari abuzukuru b'u Rwanda, nuko n'ubundi n'abami batwaye u Burundi barakomokaga hano mu gihugu cy'u Rwanda. Yego. N'ayo amasano ya mbere nuko abaturage batuye u Burundi bavuye inaha mu Rwanda. Amasano ya kabiri nuko n'ubundi n'abami batwaye u Burundi bavuye mu Rwanda. Nta rwitwazo u Burundi bagira rwo guhakana ko ari abuzukuru b'u Rwanda. None se uri kunyumva? Ndakumva rwose. None se iki kintu cyo kuba ubona u Burundi buba bufite inzigo ku Rwanda, ati twarwana basimba yigeze badutsinda, ibi bintu biva hehe? Kubera yuko cyangwa ni uko bafite ipfunwe yuko byo kuba baza ayo mateka yuko bavuga amateka avuga yuko ari urundi Rwanda, abarundi ari abuzukuru b'u Rwanda, bakaba bafite iyo pfunwe, bakabumva yuko iteka ryose baza bagatsinda u Rwanda kugira ngo ayo mateka aveho cyangwa asibangane. Kugira ngo wumve amateka y'u Rwanda n'u Burundi mu gihe cy'abami, hashize imyaka 30 gusa. Yego. U Burundi buhanzwe. Nibwo umwami w'u Rwanda witwaga Mutara Semugeshi yagiranye imishyikirano n'uwitwa Mutaga Nyamubi w'u Burundi mu 1543. aho bita mu kwicara hamwe twa Nyaruteja, ni mu murenge wa Nyanza mu karere ka Gisagara. Yego. Amasezerano bagiranye nayo kudaterana. Kudaterana ntabwo ari ukuvuga yuko higeze haba ibitero yuko barwanye, oya, ni ukumubwira ngo uri umwana w'u Rwanda, hano ni kwa ba sogokuru, ntituzagira icyo dupfa. Yego. Sinzi niba ubyumva. Ndakumva neza cyane. Noneho rero u Burundi bwageze aho buyarengaho ku ngoma ya Mazimpaka mu 1642 gutera u Rwanda. U Burundi buratsinda. Yego. Buratsindwa. Yego. Bumaze gutsindwa harongera haba indi mishyikirano ya Kirima Rugusira mu 1695. Yego. Ari kumwe n'uwitwa Mutaga Sebitu. Nabwo u Burundi buyarengaho gutera mu 1695 buratera u Rwanda ruba gutsinda. Yego. Barongera mu 1860 bongera kujyana imishyikirano Kigeli Rwabugiri ajyana umushyikirano n'uwitwa Mwezi Gisabo. Yego. Iyo mishyikirano yose yahoshaga ubushotoranyi bw'u Burundi. Yego. Nuko ngo abarundi nibo bagiye barenga ku masezerano u Rwanda rwagiranye nabo, kandi bakanarenga no ku masezerano y'ubuvandimwe yuko abarundi bakomoka inaha y'u Rwanda, abanyarwanda badashaka ikintu na kimwe cy'intambara n'ubuvurungano byahuza ibyo bihugu byombi. Ndakumva neza. Ikikwereka rero yuko abarundi ari
umwuzukuru w'u Rwanda nuko n'ubundi bitera abarundi bagabye mu Rwanda u Rwanda rwararwanaga rwabageza ku Kanyaru rukisubirira inyuma ntabwo rwigeraga rukurikira ngo rugiye gufata ibice by'i Burundi yego oya ntaho byigeze biba nicyo kigaragaza rero yuko Uburundi bwahoze bushotora u Rwanda ariko u Rwanda rukubaha umwuzukuru rukagarukira ku mupaka rwose rukisubirira inyuma ntabwo u Rwanda rwarananiwe gufata Uburundi nuko rwafashe ibindi bihugu mu yandi magambo ni ukuvuga yuko u Rwanda ruramutse ruteye i Burundi twaba dukoze ishyano twaba tugiye kwikora mu nda twaba rukikora mu nda cyane kuko nta mubyeyi utera umwuzukuru erega birumvikana cyane none biriya bintu biva yewe ntekereza ko twaganira kuri kino kintu kuko urabisobanukiye cyane amateka ya kano karere byari biturutse kuri perezida w'Uburundi ubwo yari ari mu Kirundo aravuga ati abanyarwanda baratuzi ntago bigeze batunesha nta kintu ati bazi icyo twabakoreye mu by'ukuri ibi bintu kuko sindumva ubuyobozi bw'u Rwanda buvuga ati turashaka gutera Uburundi turashaka kwigarurira n'intambwe imwe y'u Burundi kubera iki buri munsi ibi bintu by'u Burundi bihora bizamuka bavuga ati u Rwanda turatera u Rwanda ko bafitanye bahana imbibi na Tanzania ko narumva bavuga ngo Tanzania bayitera ahubwo bakaba bumva yuko bashaka iteka guhora basomborotsa u Rwanda ibi bintu ni ibiki reka mbanze ngusobanure cy'icyo kintu avuga cy'ikirundo yego ubundi hariya Kirundo Uburundi bwahatwaye hataraba u Rwanda hari igihugu cyitwaga Ubugesera ahantu hitwa mu Kirundo yego Uburundi bwahatwaye buhambuye igihugu cy'Ubugesera ntabwo bwahambuye igihugu cy'u Rwanda yego u Rwanda rwari rufite ibihugu 29 igihugu cyabaye inkomoko y'u Rwanda n'igihugu cyitwa Gasabo noneho Gasabo ikagenda ikurura ibihugu byose igenda ibyiyomekaho kugeza ubwo bibaye igihugu cyitwa u Rwanda yego ntabwo rero ibyo bihugu byigaruriwe mu myaka 582 guhera mu 1312 kugeza mu 1894 yego noneho rero nuko ngo kiriya gihugu cyitwa Ubugesera cyarwanye n'urundi Rwanda icyo nabwo rwari rutaraba Uburundi noneho batsinda Ubugesera igice cy'intara ya Kirundo bacyambura Ubugesera yego iriya ntara ya Kirundo idahari yego ntabwo rero perezida Evariste akwiye kuvuga ngo barwanye n'u Rwanda ngo barwambura intara ya Kirundo ntabwo byigeze bibaho urimo kumbaza uti biriya biva he byo gutekereza gutera ko bazatera u Rwanda cyangwa se u Rwanda rurimo kubatera biriya n'ipfunwe ry'amafuti bahora bakorera kwa sekuru yego yewe usugukura arankubita unakoze ibyo yambujije agahora avuga atyo kandi wenda sekuru ari umunyambabazi ntacyo ashobora kumutwara birumvikana uko sindumva ubuyobozi bw'u Rwanda cyangwa perezida w'u Rwanda hari icyo avuga ku Burundi arabihorera oya nta usibye na perezida n'undi munyarwanda uwo ari we wese w'umuturage usanzwe azi agaciro azi isano afitanye n'u Burundi nta kintu u Rwanda rwakora ngo ruhemukire u Burundi cyangwa se yego birumvikana rwose kuko nta mubyeyi utera umwuzukuru ntago bibaho umwuzukuru asabye kubaha sekuru nta mwuzukuru utunga sekuru urutoki u Rwanda narwo rusabwe kwita ku mwana warwo ku mwuzukuru warwo witwa Burundi ahubwo abarundi nibaze tubaha amahoro turayafite tubaha umutekano turawufite yewe n'ubutunzi n'amafaranga tuyabahe turayafite ariko biri gukomeza kuba mu kaguteka ibibazo kandi kwa sekuru amatavuna imitozo birumvikana yes niyo miterere aba bantu ni ukuvuga birengagiza amateka birengagiza ukuri guhari ahubwo bagashaka kukurengaho birengagiza ukuri guhari kandi ntunabyinu hari n'ikindi bagihora kibakomanga buriya benshi mu Barundi ndetse bari n'umuyobozi bw'u Burundi bakoze jenoside mu 1994 ngenda byibuka bahungiyeyo benshi
bako cyane cyane mu ntara y'amajyepfo hariya za Kinazi mu karere ka Ruhango, hariya za Ntuza za Mukindo mu karere ka Gisagara, za Ndora hose aho n'abarundi bakoze jenoside yakorewe abatutsi. Iryo ni ipfunwe n'abagira ubwo bavuga bati uko biri kose igihe kizagera badutahure babe banadufunga. Urumva ibintu byose bakora babeshyera u Rwanda nka kuriya kujya kwica abatutsi muri Kongo, nta yindi nyoko nyarwanda n'umututsi nta handi avusinzwe mu Rwanda. Kujya kurwanya abanyekongo bavuga ikinyarwanda, abarundi bazi ko ari ukwikora mu nda. Biriya rero ni ukuvuga ni ukwitaba mu manyama bagira bati buriya batubonye n'amazagera igihe ni uguhora bikanga umuhozi. Bwana Jean de Dieu bikanga umuhozi yego Bwana Jean de Dieu uri umuhanga ndetse wasohoye n'ibitabo byinshi bivuga ku mateka, bivuga kuri kano karere ku Rwanda ruherereyemo. Ejo bundi 2015 niba mbyibuka neza, isoko ry'u Burundi ryarahiye, u Rwanda rufata iya mbere kujya gutabara kuzimya inkongi. Ariko amakuru nagiye nkurura hirya no hino, numvise ngo indagu ngo zari zababwiye yuko ngo byo gutera imbere amajyambere ngo bagomba kubitwika cyangwa kubisenya, ngo noneho ngo bakabaho nk'abantu ba kera. Undi soko ryarahiye ry'u Burundi 2015, u Rwanda rufata iya mbere rujya gutabara u Burundi ruzimya inkongi. Amakuru nigeze kumva ngo indagu zabo ngo zari zababwiye ngo ibintu by'iterambere cyangwa by'amajyambere bagomba kubisenya, ngo ni nayo mpamvu aribo bitwikiye isoko, ngo ntago bashaka ibintu by'iterambere, ngo niyo mpamvu Burundi ngo udashobora kuhabona iterambere. Ibyo bintu ni koko bifite aho bihurira n'ubuyobozi bwabo, kuba Burundi ubona ari igihugu kidateye imbere cyasigaye inyuma? Ikibazo cya mbere byo kuba ngo isoko ryabo ryahishijwe ngo n'indago, icyo sinabyinjiramo kuko sindi nzi indago z'i Burundi. Gusa icyo nakwereka nuko u Rwanda rwo rwabatabaye rukajyana akajugujugu ikajya kuzimya. Ibyo bintu kuki babyirengagiza? Ayo ni amateka azwi. Yego, ibyo bintu kuki babyirengagiza? Oya, si icyo gusa, twigeze no kubarihira miliyoni z'amadolari, niba ari 600 niba ari 800, ibyo byose naho ngaho twabiyabarihiye mu muryango wa Afurika y'Uburasirazuba babuze kotizasiyo. Yego, kubera iki ibyo bintu babirengaho? Ni ikibazo natwe twibaza, ariko ni imiyoborere mibi nguni. Yego, abanyarwandakazi muri impande zose mudukurikiye, nibyo twari turimo kuvuga ko tuzajya tubagezaho ama content atandukanye, hari ibibera mu karere, hari ibyo mushaka kumenya se. Nibyo mpamvu nari maze kuvuga ati uyu munsi ubushize twe twaganiriye kuri Rwanda, Kongo, zino conflict ziva he, ubutaka bw'u Rwanda bwisanga muri Kongo gute, se bakatiye u Rwanda hehe, abanyarwanda bisanga bari muri Kongo. Ibyo byose reka tugerageze dusoze, tugere ku musozo, kubera yuko ndimo kuvuga ati ubushize twaganiriye kuri Kongo n'u Rwanda, ubu tuganiriye ku Burundi n'u Rwanda, isano y'abanyarwanda n'abarundi. Ni iki turimo kwegera umusozo, ni iki kintu wavuga cyangwa ni iki nubuhe butumwa twaha abanyarwanda ndetse n'abarundi? Ubutumwa ndabuha abarundi. Abarundi aho bari ku isi yose nibatuze, kuko u Rwanda ni umubyeyi wabo bakunda kandi utakwifuza ko bahera mu makuba. Yego, ahubwo nibegerane nk'abavandimwe, bazahura umubano, ubundi twiyubakire ibihugu byiza bifitanye umubano wakadasohoka. Yego cyane rwose. Rwose u Rwanda kuva na kera nabo barabizi yuko u Rwanda rwamye dufasha u Burundi mu iterambere, dufasha ubundi mu mutekano, kuko tuzi neza ko ari abuzukuru bacu, ari n'abaturanyi bacu, n'abavandimwe. Yego, nicyo nababwira rwose, ahubwo bayoboke baze tubahe ku iterambere dufite, baze tubahe ku mutekano dufite, tubahe amahoro, ubundi amahoro ahinde muri aka karere kacu. Kugira inzika, ingengabitekerezo za jenoside n'indi ngengabitekerezo y'ikibi cyose bayirinde, bayireke. Yego.
Bwana Jean Rodier turagushimiye cyane, urakoze cyane kuba waduhaye umwanya wawe, nubwo ikoranabuhanga ryakomeje kudutenguha ariko umwanya muto yatugeranye, ndatekereza yuko iki kiganiro kiriza gukomeza gufasha abanyarwanda. Icyo twagiranye ubushize n'abarundi, icyo twakoranye ubushize abantu baragikunze, sinzi niba warabashije gusura comment ngo urebe abantu kandi bakunda ibintu ukora, mu by'ukuri biradufasha twese muri rusange, niyo mpamvu tuba twaje tukugana. Warange ndahari rwose, amateka y'u Rwanda ndayazi, maze kwandikamo ibitabo 119 n'akarere. Ushaka kubana neza n'akarere, kandi gusa biragoye kugira ngo uzarukore mu jisho, kuko guturana n'u Rwanda utarukunda ni nko guturana n'Imana uri umunyabyaha. Niyo miterere y'u Rwanda. Uravuze cyane ngo ndi guturana n'u Rwanda utarukunda ni nko guturana n'Imana uri umunyabyaha. Ubwo ndibaza yuko mu by'ukuri ntabwo u Rwanda rushobora kukwemerera kubana narwo uri inkozi y'ibibi, ntabwo rwagukundira, ntabwo bibaho. Niyo rero abo baturanyi bacu ntibamenye icyo, nta kindi dupfa nabo rwose. Ni imyanda ya ruswa, imyanda y'amacakubiri, ingengabitekerezo ya jenoside, gucumbikira abadakunda u Rwanda, imiyoborere mibi, indambi yo kudakunda abaturage, ibyo u Rwanda n'urujyango runuka. Yego, ibyo rero ntibabireke, baze twibanire mu mahoro, ubundi twubake igihugu cyiza gitema amata n'ubuki. Urakoze cyane. Urakoze cyane, nawe Imana guha umugisha. Reka tugusezerere kandi udusuhurize abiyo ngiyo. Ndabasuhuza rwose i Rwanda, no mu Rwanda rw'iyo namwe mubasuhuza. Sawa sawa, mugire ibihe byiza kandi weekend nziza. Nuko namwe. Sawa. Ngaye nguko rero amateka y'ibihugu cyangwa amateka y'u Rwanda n'u Burundi nuko biba bimeze, ariko nago abantu bakomeza kwirengagiza ukuri guhari. Ibi bintu mpamvu nashatse kubivugaho no kugira ngo nshake abantu babizobereyemo bafite amakuru ahagije kundusha, ni ukubera yuko nabyirutse numva ngo urundi Rwanda, abarundi ni bene mama, abarundi numva nta mpamvu n'imwe ihari yo kuba u Rwanda rwagirana ikibazo n'u Burundi. Njyewe ndibuka hari igihe twashakaga gutembera, tugatembera tukajya Tanganyika, tukajya nakuze numva za Saga plage, rwose tukajya ku mazi, nakuze numva n'iriya ngona yabo yitwa Gustave. Ndibuka umunsi umwe ubwo najyagayo 2008 nagiye muri ariya mazi, nibutse yuko habamo Gustave. Kandi buriya ni cyo kintu namenye cyane ku Burundi, ingona, iriya ngona yabo yitwa Gustave. Ndavuga ati nimusubizeyo, ntago ngiye kugwa muri ano mazi nishwe n'ingona. Ariko mu by'ukuri abanyarwanda n'abarundi ni famiye, ni famiye, ni umuryango. Njyewe ntago nakwifuza kubona Burundi turi mu gupfa ubusa. Shimira perezida wacu kuba nta kintu ajya asubiza u Burundi. Ariko bajya bavuga ngo iyo uri umuhanga cyangwa umubyeyi ntago ashobora gusubiza umwana we ngo nuko amututse. Rero ndashimira perezida wacu imyitwarire rwose yereka u Burundi. Burundi buratugora, buratutenguha, ariko ntago ducika imbaraga, na nubwo twari bavuga nabi cyangwa tugire gute, cyangwa ubuyobozi bwacu bubatererane. Uje atugana turamwakira, ari ushaka akazi. Abana benshi bafite akazi, muribuka igihe habaga kudeta bazaga mu Rwanda, abana b'abarundi nibo barabakozi, barabakoze mu Rwanda, baraje babona akazi, baraje babona imibereho, turabakira. Imiryango tugenda ugasanga turimo turarara muri saro, turi nk'abantu nk'abangahe mu byumba, ariko nabo bahari. So ibyo bintu abarundi neza ndabizi yuko barabizi. Rero ibi bintu baba bagenda, zino conflict barimo kugenda bakreatinga ntago zikwiye, ntago zari zikwiye. Njyewe n'umurundi turi umwe, abarundi n'abanyarwanda ni bamwe, turi même famille. Rero ubu ntago bagakwiye gucreatinga conflict zituma bacana umubano. So u Rwanda ruhora rwiteguye kwakira u Burundi. Njye ntago ndi umuyobozi ngo ndavugira u Rwanda, ariko njyewe mvugira abanyarwanda. Ikintu kibi cyose cyakwataka u Rwanda cyangwa n'umunyarwanda, na hano barabizi aho ndi, nabo n'umunyarwanda ameze nabi. Hano turwanirana ishyaka, hano no kuri ambasade yacu barabizi, nabo bajya babikora.
hano na ambasade yacu n'abanyarwanda hose aho bari no muri diaspora turwanirana ishyaka kugira ngo tubone umunyarwanda atandagaye. Rero ni nako tumeze. Ntago nabona umuntu yataka u Rwanda kandi nta kintu rwamutwaye, nta kibazo. Noneho special nko ku Burundi, Uburundi bwo rwose nta kintu bwari bukwiye kwitwaza kubera yuko twagiye tuberera imbuto, twabishyuriye amafaranga, u Rwanda rwabishyuriye amafaranga menshi. Iyo ni imisoro y'abanyarwanda, iyo ni amafaranga y'abanyarwanda. Rubishyurira inuza muri no muryango wa East Africa, rwabishyuriye niba ari amande niba ari iki, uriya papa yabivuze. 2015 isoko ryaho ryarahiye, tujya kurizimya, indege yacu ijya kurizimya. Ni ukuvuga suko sinavuga ngo ntago bafite ubushobozi bwo kuba babyikorera, kandi koko nta n'ubuhari, kuko buramutse buhari bari kuba babyikorera. Ariko ako kantu ni bya bindi bavuga ngo umuntu muvura ijisho bwacya kari gukanurira. Rero abarundi baduha inyiturano itari nziza, nkaba nababwira aho bari mu by'ukuri nta nzigo twari dukwiye kugirana, yaba arabo duhurira nabo mu mahanga, yaba arabo kubitana imitego impande zose, nta nzigo twari dukwiye kugirana n'umurundi. Ngayo nguko rero nakagaruka, tuzajya dukomeza tubaganirize tubaha ibiganiro bitandukanye, ama content atandukanye musanzwe mumenyereyeho kuba ama content y'amamodoka. Ariko these days hano turi mu bushyuhe bwinshi, ntago tujya hanze. Urajya hanze ugahita ustrating, ntago ushobora kujya hanze kugira ngo nkore content ku bijyanye n'imodoka. Nta n'iminota 5 namarayo, urimo urumva, nta n'iminota 5 namarayo kubera ubushyuhe bumeze nabi. Niyo mpamvu muri no minsi ndi kubaha ama content atandukanye, ariko bidashatse kuvuga yuko bidakuyeho yuko n'abantu bakeneye ama content y'amamodoka, kuko ndabizi yuko ariyo mukunda cyane. Nayo nzajya nyabagezaho, nzajya ngerageza bacanganyeza, ariko kubera gahunda yacu ari ukubaha ama content atandukanye kugira ngo buri umwe wari wese yisangemo, ari uw'amateka, ari uwa politike, ari uwa business, kugira ngo buri wese yisangemo. Ciao nakagaruka, ndabashimiye kandi ntiwibagirwe gukora subscribe na comment, asigaye ngo tubwire ngo wagwana ngo meze gutariko tuba twabayisiriye cyane, ariko namwe murabizi yuko ntago biba byoroshye. Twishimira kubana namwe. Ciao rero nakagaruka. Thank you so much. God bless you. Subscribe.